Muraho neza bakunzi ba YouTube yacu, Ubwato TV Show. Turabashuhuje mw'iki gitondo cy'umugisha. Umuti gakondo n'ubuzima bw'igihe. Muraho neza bakunzi bacu, murakaza neza kuri iyi sheni yacu. Uyu munsi tugiye kuganira ku buzima gakondo n'uko bamwe mu Banyarwanda bakoresha ibimera bitandukanye bavuga ko bifasha ubuzima bw'igihe. Hari abantu benshi barwara igifu bakabona imiti, kandi iyo miti turayifite. Ubwato TV twarabagendeye, tubagira muri Tanzania, tubahigira umuti ugomba gufasha abantu ukavura igifu. Hari abantu bakoresha tangawizi, umwenya n'ibindi bimera bavuga ko bibafasha kugabanya ibibazo by'igifu. Cyakora ni ngombwa kumenya ko si buri muntu gakondo uba si buri muntu wese umenya umuti w'igifu. Twebwe umuti w'igifu twarawugendeye, tuwukura ahantu bita Sumbawanga. Ni ukuvuga umuti w'igifu kimwe n'umuti bita uruhereko. Iyo tugiye kuzana uruhereko muri Sumbawanga, hari abantu benshi batemera yuko uruhereko rubaho, kandi uruhereko rubaho bya nyakuri, turarubafitiye. Tukagira umuti w'inyatsi, turawubafitiye. Tukagira umuti ugaruza ingo zashwanye, turawubafitiye. Tukagira umuti utuma abakobwa bagukunda, turawubafitiye. Tukagira umuti utuma abasore bagukunda, turawubafitiye. Wa muti abantu baburana amasambu, uwo nawe turawufite. Ni ukuvuga ngo dukomeje kumenya ko si buri muntu gakondo uba waragerageje n'abashakashatsi cyangwa abaganga ngo bemeze ko buvura indwara runaka. Niba ufite ububabare bukomeye bw'igifu, amaraso mu musarani runaka cyane cyangwa uburwayi bumara igihe kirekire, ni byiza kwihutira ukaduhamagara tukagufasha ku nimero 0784086423. Izo nimero ugiye kuri WhatsApp uratubona tukagufasha. Ikibazo cyose waba ufite uduhamagaye tukwitabira igihe, ugasubizwa, ibibazo byawe bigasubizwa. Kwihutira kujya rero kwa muganga kugira ngo usuzumwe neza. Ubuvuzi gakondo bushobora kuba bufasha abantu bamwe, ariko bugomba no gukoreshwa neza kandi ntibusimbure ubuvuzi bwemewe ku ndwara zikomeye. Murakoze cyane, muzatugane kuri iyo sheni yacu Ubwato TV Show, muduha na like. Wadukunze ukadukurikirana, ukatwishimira, ukaduhamagara ku nimero 0784086423. Indwara waba urwaye yose turayivura, kandi tuyivura tutakuruhije. Amahera duca n'uduhera dukenya ko gusuzuma.